ubushize rero nahanga twari twagarukiye turi kureba uburyo ushobora gukora taburo noneho reka ubu ngo turebe ubu tuyinjiremo neza neza hanyuma turareba uburyo ahanga ndi kwandikira hasi umweru ushobora kwandikira ku yindi kara cyangwa uburyo ushobora no gushyiraho ifoto kuri uru rupapuro rwawe ibyo tugiye kureba ikindi gihe tuzakurikira tuzareba uburyo ushobora kuba wadizayininga cyangwa washushanya cyangwa se n'uburyo ushobora gushyiraho za square cyangwa n'ibindi bintu bigiye bitandukanye reka noneho dutangire hano twari twasigaje kano kantu ko hirya reka twandikemo wenda nimero za telefoni teri shyiraho teri teri noneho reka turebe ikintu cy'uburyo cyo kwagura taburo cyangwa se ushaka kongeraho karamu cyangwa se rowu ni ukuvuga ngo uraza ugakora ku gatebo ugahita weditinga iyo weditinze urabona hajeho abcd murayibona noneho tuvuge ko dushaka kongeraho karamu iyo dushaka kongeraho karamu turaza dukore mu nyuguti imwe y'aho dushaka kongera karamu wenda turebe urabona hano ari ka kanso kuri a wenda ukadukore kuri a dukoze kuri a urabona yuko bisa byiselekitinga hanyuma batubwira ngo delete karamu na insert karamu turahita dukora kuri insert karamu urabona yuko karamu yindi yagiyeho karamu nayo imaze kujyaho ubwo ushobora kwandikaho ibyo ushaka kwandika wenda twandikeho wenda hano hagati kuri ka gakaramu kwa kacu dushyiraho yuko ari namba nyine wenda turi gushyiraho namba runaka nimero zisanzwe ubwo noneho mubonye yuko twagize noneho katurebe kongera taburo umanuka uraza n'ubundi kwa kundi bisanzwe ukore ku gataburo yego weditinge hanyuma urabona kano kantu kariho plus hasi urakora kuri plus bigenda muze yiyongera urabona kano gaselectings ubu kiyongeyeho ubu manuka ukoraho n'ubundi nako kakongera kakiyongeraho ubu manuka gutyo urabona yuko biri kugenda ziyongeraho uko wumva uzishaka kugira ngo muri kubibona mbo ubonye uko ushobora kuyongeraho imanuka uko dushobora kuyongeraho imanuka noneho tugiye kureba uburyo ushobora kwagura karamu yawe cyangwa se seri uburyo ushobora kwagura seri uraza ugafatamo nazanye kwa editinga nyine ugakora kuri edit hanyuma ukaza urabona hano abcd ukoramo hano hejuru hagati hanyuma ukajyana ushaka kuba wa ya seri yawe ushaka kwingana wenda amazina yombi tuyagure uraza ugakandaho ukagura ukaza n'aha kuri ise naho kandaho ukagura urabona yuko ni ibintu biri fureshi cyane ukaza kuri nyina naho ukagura urabona yuko ibintu ari sawa noneho ushaka kongeraho karamu hano urugana urabona kuteri hanyuma ushaka kuyegera hano naho ukoraho ujya hirya urugana hirya gutya uraza ugakora ku gatebo hanyuma urabona yuko hagiye indi karamu ubwo iyo ushaka kuyisiba koraho hariya kuntu uza kuvuga ati katingi tebo tukaza kuri aka ka diriti tugahita tugasiba kugira ngo muri kuyibona neza cyane ndagusaba utarakora sabusikarayibu gukora sabusikarayibu kugira ngo ibindi ntibizagucike rwose kugira ngo urabona yuko ya tebo yacu imeze fureshi kugira ngo murakabona neza icyaba cyiza uramutse uri kurebera uri kuri YouTube ariko urebera kuri smartphone wayitambika kugira ngo uze kuyireba neza kandi ndabashishikariza gukomeza gukurikira videwo zanjye mbagezaho umunsi ku munsi tugiye kureba rero ikindi cya kabiri uburyo bwo kuzuzamo iri bara ry'umweru utarishaka ushaka kwandikira mu rindi bara cyangwa ushaka kwandikira hejuru y'ifoto nibyo tugiye kureba uraza ukore kuri edit uraza ugakora hano urabona table urabona
home abona file ukadore insert dore views uraza gakora kuri kuri views. Iyo ukoze kuri views urabona waguhaye amabara wenda ashaka kwandikira muri iri cyangwa ashaka kwandikira muri iri cyangwa ashaka kwandikira muri kuri iri cyangwa sinshaka iri ndashaka gushyiraho wa mweru cyase ndashaka kuza gushyiraho ifoto wenda kanshyireho ifoto murebe kanagereze ifoto ifunguke cyumba cy'amafoto ariko mu gihe tugeje ko ifunguka kora subscribe urabona ya mafoto yacu yaje katukore wenda kuri shaka ifoto yende ukoreho wenda kankore kuri iyi foto nkore kuri oke urabona yuko ya foto yajeho nubwo itajeho neza ariko urabona yuko yajeho noneho nanone wenda ntitubishaka dushaka iri bara cyangwa se dushaka iri cyangwa se ntitubishaka dushaka iri ngiri niba ari iroza sinzi cyangwa se dushaka umukara cyangwa se dushaka biterwa niba ushaka kwandikiraho murabona yuko ibintu ari fresh rwose utarakora subscribe gutinda kora subscribe ubundi ibice byose bikugereye iki ni igice cya kabiri mbibutse cyo kuri Microsoft Word tuzareba uburyo bakoresha Excel spreadsheet presentation ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye wowe kora subscribe azagira video gucika nibi reka turebe noneho uburyo twakongeraho uburyo twashyiraho ifoto urupapuro turimo dushaka icya mbere uraza urabona hano hari file hari views mo ndagenda nzibereka ariko twebwe aha turakora kuri edit ntabwo twirirwa tujya mu bintu byinshi cyane ahubwo icyo tugiye kureba urabona hano ahantu ushobora gukora ushyiraho ifoto urabona 1, 2, 3, 4, 5, 6 hano hegeranye no na plus hano hegeranye na plus hasi urugana hasi ubaze uhereye hano hijya ubaze uhereye aha nkanze iyo hakanze ahita uhita ujya ku mafoto byihuse ugahitamo ifoto ushaka gushyiraho ifoto runaka ushaka uwumva washyiraho reka duhitemo wenda iyi reka kano kaziga kari hejuru ugakoraho ugahita ukora no hasi kuri wowe urabona ifoto ko yaje ku rupapuro ruri hasi ushaka rero ku iyo ushaka kuyigabanya ufata wo gahamu ufashe aho uzamura urabona ko isi ijya kuri ka gapapuro ufata mu kuri utu tuntu tunuze tumeze nk'utunuze kugenda uyeditinga kugira ngo murabibona urabona ushaka urayagura cyangwa se ukagenda ukora fureshi najya bara utarashaka iri ngiri ririmo ushobora kuza cyangwa se ushobora no kuyimanura ashyira ku rundi rupapuro y'ino foto ushaka kuyifata ukayimanura ntikaraga ariko urayimanura igakunda urabona ko yamanutse kuri rwa rupapuro rundi nashaka wenda ari nshaka kuyishyiraho uruhare ugenda ukurura wegeza usanzwe nyine nako ibintu ari fureshi wenda katuvuge yuko urupapuro twasizemo tutarushaka ushaka kuza ahandi ukaza kuri viyu ugahita ushyiramo wenda umweru hano yuko nawo naho wagiyemo twagaruye hahandi twahitura ariko ushobora kongera kugira gute ushobora kongera ugashyiramo irindi bara ushaka ukoze kuri viyu ariko wakoze kuri edit wibuke gukora kuri viyu wakoze kuri edit mu gihe ugiye gushyiramo rya bara urabona yuko byagiyemo yuko ibintu ari fresh rero igice cya kabiri ni aha ngaha tubaye tugisunikiye tuzasubukura
ikindi gice, twasubukura ikindi gice mu mwe mubanze munyereke ko nabikunze kandi nabyitayeho, hanyuma nanjye ngire imbaraga zo gukomeza gukora ibindi bice bikurikiyeho. Nutuzagaruka tureba drawing, turebe uburyo washyiraho ushaka gukora kare, uruziga, iki utuntu nk'utwo, kandi ukoresheje smartphone yawe.